reka tubasuhuze mwese bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima. Nk'uko mubimenyereye mu kiganiro ubuzima buzima, ni ikiganiro cy'ubuzima kibagezaho byinshi bitandukanye byerekeye ubuzima bwacu bwa buri munsi. Kwirinda biruta kwivuza, ni nayo ntego y'ikiganiro ubuzima buzima. Ikiganiro ubuzima buzima kigizwe n'ibice bitatu, aricyo gice cya mbere cy'ikiganiro ubuzima buzima, aho tuvuga ku ndwara, ibimenyetso, ikizitera n'uburyo umuntu ashobora kuzirinda. Turi kumwe n'abadokiteri b'inzobere muri izo ndwara. Igice cya kabiri ni ikiganiro dukorana n'abashinze ibitaro cyangwa abayobozi bakuru b'ibitaro bitandukanye, aho batubwira kuri gahunda y'ibyo bitaro igihe byatangiriye, intego byari bifite, ubwishingizi bikorana nabwo, gahunda bifite mu kwegereza ubuvuzi abaturage, icyo bimariye abaturage muri rusange, ndetse n'ibitaragezweho n'imbogamizi bahuye nabyo. Igice cya nyuma aricyo gice cyitwa tumenye umubiri wacu, aho tuba turi kumwe tubagezaho twahereye ku cyo bita organ, ku ngingo cyangwa ibice bigize umubiri wacu. Nibyo twahereyeho tukazagera no kuri system, noneho akaba ari inzungano zigize umubiri wacu. Njye muri kumwe mu kiganiro muganga Imanishimwe René Sadiki. Benshi mukunda kunyishyuza ngo nzajye nivuga, ariko kwivuga si ngombwa kuko abenshi mwaramenye, kandi tukaba turi umwe, turi ikinege mu bijyanye n'ibiganiro by'ubuzima bikozwe gihanga kandi bikozwe n'abahanga batandukanye mu by'ubuzima, nk'uko n'inzego z'ubuzima zibizi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda zabitwemereye. Tubibutse ko mwa kino kiganiro turi kumwe n'umuryango nyarwanda ushinzwe kwita ku babana n'ubwandu bw'agakoko gatera sida no gukumira ubwandu bushya, ndetse no kugira inama ababa bafite amahirwe menshi yo guhura n'ikibazo cyo kwandura sida, aribwo ubukene ndetse n'abari mu mwuga w'uburaya, bityo kugira ngo u Rwanda rurusheho n'isi muri rusange, kuko nta mupaka bagira, kugira ngo barusheho kuba mu gihugu kizira ubwandu bushya bw'agakoko gatera sida, ndetse no gufasha abahuye n'icyo kibazo kugira ngo bagire amikoro yo gukomeza bakwirakwiza ubwandu bushya mu bantu batandukanye. Akaba ari umuryango nyarwanda witwa ANSP Plus mu ndimi z'amahanga, binyuriye mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC, ku nkunga y'umuryango w'abibumbye ushinzwe kurwanya agakoko gatera sida ku isi UNSD, aho babazaniye uburyo bwo kwipima agakoko gatera sida bushyashya kugira ngo umuntu amenye uko ahagaze. Ushobora gutinya kujya kwa muganga ukavuga ati ninjye kwa muganga, uriya muganga duturanye nambo narakeka iki, ngiye kwipimisha agakoko gatera sida, ibyo byaroroshye. Hari n'abantu nanone batinya agashinge, ibyo byaroroshye. Umushinga umuryango nyarwanda ushinzwe kwita ku babana n'ubwandu bw'agakoko gatera sida no gukumira ubwandu bushyashya ANSP Plus, nk'uko nababwiye, binyuriye mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC ku nkunga y'umuryango w'abibumbye ushinzwe kurwanya ikwirakwira ry'agakoko gatera sida UNSD, babazaniye teste aho umuntu yipima mu ishinya, yarangiza agategereza atiriwe yitobora, we ubwe akipima, yarangiza akirebera n'igisubizo we ubwe. Ni uburyo bwizewe kandi bwiza, bworoheye buri munyarwanda wese, aho ubukeneye ashobora kujya muri farumasi zimwegereye, bityo akakagura akipima akamenya uko ahagaze. Ariko nk'uko mu kiganiro ubuzima buzima, intego yacu aho kugira ngo mugire ubuzima buzira indwara, ubuzima buzima, bityo murusheho kubaka igihugu cyacu, abasanga baranduye ako gakoko ka virusi itera sida ntabwo tubagira inama yo kuguma mu rugo, ahubwo tubagira inama yo kwihutira kujya kwa muganga habegereye. Abahura n'ibindi bibazo bashobora guhamagara bagahabwa n'ubufasha n'umushinga ANSP Plus Rwanda. Rero mushobora kwibaza ati muri tubimenye tugiye kuvuga kuki? Muri tubimenye y'uyu munsi tugiye kuvuga ku bihaha, organe yitwa ibihaha. Ushobora kwibaza ati mbese ibihaha ni iki? Ibihaha ni urugingo ruri mu mubiri wacu, ni ingingo ziri mu mubiri wacu zidufasha guhumeka. Hakaba hari igihaha cy'iburyo, icy'ibumoso, akaba ari umuntu akaba agizwe n'ibihaha bibiri. Ibihaha bidufasha guhumeka. Guhumeka ni igikorwa kidufasha kwinjiza umwuka mwiza mu mubiri, tugasohora umwuka mubi. Ibihaha bifite udufuka tubikwamo wa mwuka mwiza, aritwo twitwa alveoli. Kwa dufuka icyo tuzadufasha ni ukugira ngo
insoro nuku dufasha insoro nuku tuziko akamaro k'insoro nuku arizo bita red blood cell no gutwara oxygen mu mubiri no gutwara umwuka mwiza mu mubiri hose noneho twadufuka nitwo tuzabika umwuka mwiza haze kuzamo zansoro nuku zize zitware wa mwuka mwiza ziwujyane mu bice bitandukanye by'umubiri kuko umubiri umuntu agira icyo bita insoro nuku n'insoro z'umwera yo red blood cell na white blood cell globule rouge na globule blanc noneho izo nsoro nuku kizifasha gutwara amwuka mwiza nanuwayo cyangwa nucleus cyangwa urubuto zigiramo imbere zikoze mu cyo bita biconcave shape noneho niyo ya maraso y'insoro nuku kuko insoro nuku ni ubwoko bw'amaraso azajya agenda atemberamo amwuka mwiza noneho mu mubiri wacu tukagira icyo bita amaraso ari cyo bita deoxygenate ariyo bita oxygenated blood kuko deoxygenated blood akaba ari amaraso atarimo umwuka mwiza hari ikindi kintu ushobora kwibaza wumvishe ko umuntu agira ibihaha bibiri nshaka kubaza ati mbese ibyo bihaha ko twumvishe ko kimwe kiri iburyo ikindi kiri ibumoso birangana ibyo bihaha bigira ibice bitandukanye ikibumoso kigira ibice bibiri igice cyo hejuru n'igice cyo hepfo arizo bita robe noneho ikiburyo kigira robe eshatu yo robe yo hejuru robe yo mo hagati na robe yo hasi ariyo bita superior robe moyenne robe na inferior noneho ushobora kwibaza tukira aho kibaza ati mbese akamaro k'ibihaha ni akahe kuko burya buri rugingo mu mubiri wacu ruba rufite icyo rukora nk'uko ushobora kubyara abana batandukanye buri mwana ukamushinga imirimo bagomba gukora ibihaha bifasha umubiri wacu mu guhumeka nk'uko twavuze hejuru nyirizina aho umubiri wacu uzinjiza umwuka mwiza ugasohora umwuka mubi ibihaha bifasha umubiri wacu kugira ngo wakire umwuka mwiza umubiri wose noneho mu kwakira umwuka mwiza mu bihaha bigenda gute ari wa handi twababwiye ko insoro nuku red blood cells zizaza muri twadufuka tw'ibihaha twitwa alveoli noneho zazamo zigatwara wa mwuka mwiza zikawusirikiza mu mubiri hose mu bwonko mu mutima ahantu hatandukanye ariko byifashishije urundi rwunga indi nuza bita appareil circulatoire cyangwa circulatory system ariko nayo tuzayizaho nimugira ikibazo mu buzima ntacyo tutazababwira ushobora nanone kwibaza ati mbese tuzi ko burya buri rugingo rugira ibibazo bitandukanye mu ngingo cyangwa mu bice cyangwa igice cy'umubiri buri gice kigira ibibazo ushobora kwibaza ati mbese ibihaha yaba bihura n'izihe ndwara zaba zibasira ibihaha ibihaha byacu byibasirwa n'indwara zitandukanye kuko twabonye ko ibihaha biri mu rwungano rw'ihumeka ariyo bita appareil respiratoire cyangwa respiratory system indwara ya mbere yibasira ibihaha ni asima hakaza kanseri y'ibihaha za sinezite za bronchite izo ni indwara muri rusange zituma umuntu adahumeka neza ni gute ushobora kwikururiza ibyago byo guhura n'izo ndwara muri rusange kuko ni bya bindi abanyarwanda bavuga ngo imibisi yayandi ndwara yayitarukirije hari indwara yo gushobora kurwara nawe wabigizemo uruhare nubwo wenda bavuga ngo icyo Imana yaguteganyirije nawe kijya ariko hari ibyo natwe twikururiza iyo unywa itabi ryinshi cyane ufite amahirwe menshi twavuga ko ari umwaku ntabwo ari amahirwe yo kurwara ufite umwaku mwinshi wo kurwara kanseri y'ibihaha noneho ikindi kintu nanone kuba ahantu mu mwuka wanduye mu mukungugu cyangwa abantu bahora muri za sima mukiko niyo mpamvu baba basabwa kwambara udupfukamunwa n'amazuru muri sima kugira ngo badahumeka wa mwuka mubi cyangwa abantu bavidura za tuwarete aho hantu henshi hari umwuka mubi biba bishobora gutera ibindi bibazo mu bihaha noneho ni iki wakora kugira ngo ibihaha byawe bihorane ubuzima buzima ari nayo ntego yacu
kugira ngo musobanukirwe byinshi bitandukanye n'ibihaha mumenye uburyo mwabibungabunga noneho n'uwahuye n'ikibazo cyo kubirwara yihutire kujya kwa muganga. Icyo wakora ni iki rero? Imyitozo ngororamubiri ishobora kugufasha kurinda ibihaha byawe bigahorana ubuzima buzima, kwirinda ahantu hari umwuka uhumanye wanduye ndetse no kwirinda kunywa itabi muri rusange. Bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima tugana ku musozo, ntabwo twabura gushimira umuryango nyarwanda wa NSP Plus ubufatanye binyuriye mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC ku bufatanye n'umuryango w'abibumbye ushinzwe kurwanya no ushinzwe gukumira ikwirakwira ry'agakoko ka virusi itera sida mu guharanira icyatuma abatuye isi ndetse n'abatuye u Rwanda muri rusange baba mu buzima buzira agakoko gatera sida, aho babazaniye teste umuntu yipima akoresheje ishinya akipima akamenya uko ahagaze atiriwe ajya kwa muganga, yasanga afite ikibazo akihutira kujya kwa muganga ariko abanje kumenya uko ahagaze. Kwirinda biruta kwivuza. Bakunze ikiganiro ubuzima buzima, si twabasezeraho tutabashishikarije gukora subscribe, like na share, bityo mukarushaho gusobanukirwa byinshi bitandukanye byerekeranye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi hamwe n'inzobere zitandukanye mu by'ubuzima. Kwirinda biruta kwivuza. Icyo tubifuriza, mukomeze mugire ubuzima buzima.